wari uzi ko ikiganiro cya Smart Radio tujya tuvuga ngo iby'isi ni amabanga. Ndibutsa ko ibanga ari amakuru abazwi ku buryo buhishe n'umuntu umwe cyangwa bake cyane ugereranyije n'abatayazi. None niba tuvuga ko iby'isi tuzi, dutuye, tugenda ari amabanga, iby'ijuru twumvisha amatwi gusa byo twabivuga dute? Nawe wibaza icyo kibazo nkanjye? Ndabizi neza mvuga ijuru wahise ugusha ku Mana, abamarayika n'abatagatifu. Wahise unatekereza ku kuzimu n'umuriro bya shitani. Iryo juru wumvishe n'umuriro w'iteka bibangikanye, hari inyigisho zibisobanura neza n'amahame abigenga, hakaba n'abahanga babizobereyemo. Reka tubyihorere ntavaho mbivuga ukundi. Niba witegereje neza mu bakurikiye iki kiganiro, harimo n'abarinzi b'ukwemera bafite ububasha bwo kumfungira amasakaramentu. Gihagaze hano nta rubanza rubaye. Reka twivugire irindi juru, ryarindi rikikije umubumbe w'isi n'indi mibumbe. Urabyumva neza, ndavuga ikirere. Mu kirere nijoro tubonamo inyenyeri nyinshi, ariko burya no ku manywa ziba zihari, ni uko urumuri rwazo rutuma tuzibona ruba rwaganjwe n'urw'izuba. Abahanga mu bumenyi bw'ikirere bagenekereza ko iki kirere cyaba gicumbikiye uruhumbirajana rw'inyenyeri tiriyari miliyari ibihumbi 200. Ubwo byaba bikitwa uruhumbirajana. Gusa iyo mibare uretse ko itanazwi neza, siyo yanzinduye, cyane cyane ko nzi ko hari n'abirwaza umutwe. Ahubwo ujya wibaza ku nkomoko y'inyenyeri. Uzi ko buriya buri nyenyeri, zaba izo tuzi amazina nk'izuba, Mercure, Jupiter n'izindi nizo tutazi, buri yose yagiye igira itariki y'amavuko, ikagira aho ivukira, ikabyiruka, igakura, ikagera no mu zabukuru, hanyuma rimwe na rimwe ikazima. Ntabwo ndi buvuge kuzirenza imwe, kuko izo tuzi zimaze imyaka amamiliyoni, amamiliyari n'amatiriyari, ku buryo byagorana kuzivugaho muri utu tuvungukira tw'amasegonda nahawe. Ubwo twagiriwe ubuntu bikaba, reka tuvuge gusa kuri imwe muri izo zifite amateka avugika. Ni inyenyeri ikiri nto kuko itaramara ikinyejana ivutse, nubwo mu bigango nta wayizenguruka. Navuze ko buri nyenyeri igira aho ivukira. Iyo ngiye kubabwira, abahanga bemeza ko yavukiye mu Rwanda cyangwa nibura mu kirere cy'u Rwanda. Mu masaa 4 z'ijoro mu Rwanda aba ari mu gicuku. Mu gihe cy'umuhindo wabonye ukuntu aba ari mu icuraburindi. Ku isaha yegereye iyo ngiyo kwa 15 Nzeri 1967, nubwo hari mu icuraburindi ry'umuhindo, igicuku cy'icyanza cyo cyari umucyo. Mu gihe benshi bari bagihanze amaso mu kirere cy'iyo hafi ya Kabgayi, inkuru yabaye kimomo ngo mu rugo rwa Yosefu na Mariya havutse inyenyeri. Ntugire ngo ni Yosefu na Mariya b'i Nazareti, ndavuga Yosefu Kabarate na Mariya Tereza Kabarora b'icyanza ya Kabgayi, iwabo w'abahereza bitambo. Nyuma y'iminsi 8 Kabarate ati koko ntivuguruzwa, icyo yanditse birangiye kibaye. Wabyumvise neza, ntivuguruzwa niryo zina ryahawe iyo nyenyeri. Inyenyeri zose zigira amazina, ariko iyo yahawe ry'abantu rinayibutsa ko izagishashagirira gutinya Imana. Si ibyo gusa, hashize iminsi 35 yonyine, Yosefu na Mariya Tereza basabye ko hagomba kongerwaho izina ry'umuhanga mu bumenyi bw'inyenyeri, akaba n'umwami. Umusaseridoti Nsengimana Yohani arabyemera n'abishimangiza ikimenyetso, amusukaho amazi, ati ni ukuri koko azitwa Baritazari, ku izina rya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Abari aho bagakomeza gutangara babazanya, bati uyu mwana azamera ate? Nk'abandi bana bose, ubwo ari igitambambuga yatobya kondo, atangira kujya bumba abantu. Uribajije uti ni iki gishya kirimo ko n'abandi bana bose nyine bababumba? Ariko ujya ubona ko hari ababigerageza, ukabona babumbye abantu bameze nk'amabuye. We rero abo yabumbaga basaga n'abantu nyabo. Niba wumvise neza, yari umwana w'umunyabugeni akabikunda, dore kuretse no kubumba abantu,
yari azi kuboha udusambi n'ibindi bikoresho bibohwa. Uzi n'ikindi? Nta mwana wamurushaga gucukumbura n'ubukorikori butari ubwa nzikoraho, ashaka kumenya uko akantu kose gateye n'uko gakora, mu gihe abandi bato ndetse n'abakuru batabyitayeho. Ni gutya yavumburaga udushya utatekereza ku mwana utaratangira ishuri. Si ibyo gusa, kuko yakundaga no gukora uturimo twose two mu rugo yamenye kare cyane. Dore ikindi cyamurangaga, umutuzo we ni uwa kera. Yari umwana uvuga make, ntugire ngo ni bimwe byo kujunjama. Oya, gutuza mvuga ni kwa kumenya kuvuga igihe bikenewe no guceceka igihe nta magambo akenewe. Byaramurangaga na n'ubu. Ndazamura mberamye, nkamanukiramo, ngahetera iburyo akagofero. Uribuka umwarimu wawe wo mu wa mbere cyangwa muri gardienne akwigisha uko bandika i muri ayo magambo? Ku ishuri ntivuguruzwa Baritazari ntiyigeze atanga ku kazi kavunanye ku mwarimu we, kuko yatangiye azi gusoma no kwandika Ikinyarwanda ndetse anavuga Igifaransa kirenze kure icya bonjour na tura turye. Uwabyirukanye nawe dukesha aya makuru niwe ubihamya, kandi tuzi ko ibyo yemeza ari ukuri. Nta kuzuyaza, urumva ko amashuri abanza yayatambutsemo nk'ifi yoga mu mazi, atsinda kakahava. Nta gishimisha nko gukabya inzozi. Ari umwana yifuzaga kuba nk'abaseminari bato, yabonaga ngo ajye aririmba misa nkabo, nuko inzozi ziba impamo. Muri seminari nto y'i Kabgayi yarangije akomereza mu Nkuri Rutongo. Ni Kabgayi yari azwi nk'umunyeshuri uzi icyo aharanira kandi udasaragurika. Umurejiyo wa Mariya ubityayemo gukunda uwo mubyeyi kwe ni ibya kera. Ukuri nuko nta mugayo, arasa n'uwabyonse mu mashereka ya nyina, akanigana ingendo se umubyara wakundaga Bikira Mariya by'akataraboneka. Urashaka ko muvugaho ku by'ubwenge? Sinirirwa mbijyamo butanyiriraho. Icyo ntasiga nuko Ikilatini kigora benshi yagisasanuraga ku rugero rwo hejuru, nubwo cyitwa ko kitavugwa we akakididibuza. Ikindi nuko yari azwiho ubwenge bwagutse, akagira ubuhanga mu bumenyi bunyuranye, nuko yiswe gato kazi ubwenge. Tekereza umunyeshuri wahuzaga gutuza no gukerebuka. Umusizi unasetsa, nuko yamaraga abantu irungu, nyamara mu Gifaransa gikarishye. Ndibuka umuvugo Les Roger de Chaka yavugaga mu mutwe adategwa. Naho abo muri Kaminuza Gatolika ya Kinshasa, aho yize akahakura impamyabumenyi ishyitse mu myitwarire nganamana théologie morale, bamubonye bate? Ikizwi nuko iyo myitwarire nganamana atayigaga mu ishuri gusa, ahubwo yanamurangaga. Ukwiyoroshya kandi yari afite kwashyize ahagaragara intenge imwe rukumbi abiganye nawe bari bamuziho. Urakeka ko yari iyihe? Nuko azi ubwenge, ariko akaba ari we wenyine utazi ko abuzi. Iyo migenzo myiza urumva yaramuteguriraga kuzakora uwuhe murimo? Nta kindi byashyaga bishyira uretse ubusaseridoti nyobozi bwa Kristo yanifuje kuva akiri muto, kugeza ubwo abuhawe kwa 18 Mutarama 1997. Uribuka ko kera yifuzaga kuba umuseminari, aho abereye we yifuje kurera abaseminari. Umenya yarasabaga gusa icyo Imana ishaka, kuko ubutumwa yatangiriyeho bwari ubwo kuba padiri mukuru wungirije wa ya seminari nto y'i Kabgayi yizemo, anashinzwe amasomo. Wari wabona aho umuntu akora akazi ke neza kakajyamo wese bakanamwitiranya nako. Nuko abaseminari amazina ye bayasimbuje izina ry'ubutumwa bwe, bakamwita Vice. Abapadiri bazwiho kugira ibanga, ariko siko bose baba abanyamabanga. Ntarondogoye, ushobora gutekereza icyatumye ari we utoranwa akagirwa umunyamabanga w'umwepiskopi amaze imyaka 3 abaye padiri. Ujya wumva umugani baca ngo ibanga ry'umwami ntiritwara umwasama. Uko yacigatiraga amabanga akomeye, niko yarushagaho gucisha make, aho kwitarura abantu akabegera, aho guhararuka Imana akayiharara, aho kwikuza no kwikunda agakunda abantu, agakuza Imana. Ndetse yarinze aheraheza amashuri yemeza ko atarashyikira ubumenyi. Ubwo ndavuga ari i Louvain mu Bubiligi, aho yaherewe impamyabumenyi ihanitse, akongeraho n'iy'ikirenga muri ya myitwarire nganamana, Doctorat en théologie morale. Kurera abaseminari bato ibyo ntibihagije ku mugaragu wanjye,
Baritazari, ahubwo namugeneye kurera abaseminari bakuru bo mu gihugu cyose, babandi bitegura ubusaserdoti bya hafi. Uwo ni Uhoraho wabivuze, abinyujije ku bepiskopi batoye Padiri Ntivuguruzwa Baritazari kuba umuyobozi ushinzwe amasomo mu iseminari nkuru ya Nyakibanda kuva mu mwaka wa 2010 kugeza mu wa 2017. Kandi buriya uragenda ubwira abantu ko uburezi bwabaye akazi ka Padiri Baritazari, uraba ubabeshye. Uraza kwemeza ko bwari ubutumwa bwe? Oya, nabwo uraba wibeshye. Ntabwo uburezi bwari ubutumwa bwe, ahubwo bwabaye ubuzima bwe. Yavuye kurera abasaserdoti ajya kurera intiti z'igihugu nk'umuyobozi w'ishuri rikuru rya Kabgayi Iseka. Muti rero ko aho ariho aheruka mbere y'uko ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohora, bamubonye bate? Ubufatanye nicyo cya mbere cyamuranze. Bemeza ko nubwo ashoboye byinshi, ntacyo yakoraga wenyine, nta mwanzuro yafataga ngo awuture ku bandi batawuganiriyeho. Kubaha buri wese mu bashinzwe no kumuha rugari mu nshingano ze ni indangagaciro ya kabiri yamugaragayeho. Urashaka iya gatatu? Kugira umutuzo no kuwutanga byo ni ibya kera na kare. Yashoboraga gusanasana ibyacikaga no kuzimya ibyagurumanaga, nta mugaga, nta n'ugunda, nta n'urusaku. Gucisha make amacumu acanye bishobora bake. Si ibyo gusa, yaranzwe no gukunda no kwita ku bakene. Uzabaza abatishoboye yashakiye buruse, cyane cyane abize mu ishami ry'itangazamakuru. Umukuru mu bareshya niko bamufataga kubera ubwiyoroshye yagiraga muri izo nshingano, nyamara zo mu rwego rwo hejuru. Reka nsoreze ku ndangagaciro ya gatandatu, nako mbari nabi inyiti ya karindwi: ubumuntu. Kumenya amakuru y'umuzamu, ay'abanyeshuri n'ay'abarezi, atari ay'akazi no kubafasha uko bimushobokeye, si abantu benshi babishobora. Noneho bakaba hafi ya ntabo mu bayobozi nk'aba kaminuza. Uzi ko Padiri Dr. Vice Chancellor Baritazari utwara utuntu twe muri Iseka byaratunguranye, ariko ntibyatangaje rero ubwo ku itariki ya 2 Gicurasi umwaka wa 2023 inkuru yabaye kimomo ko Papa Francisco yamutoreye kuba umwepiskopi mushya wa Kabgayi. Nuko huzuzwa ibyavuzwe n'umuhanuzi ati mu nzu ya Yozefu hazavuka inyenyeri. Nawe ntiyazuyaje, agiye kwikiriza yunga mu rya Bikira Mariya atahwemye kwiyambaza ati orate in veritate, nimusenge mukuri. Nuko inzozi n'amateka birahura biba mahwi. Kwa 17 Kamena umwaka wa 2023 mu kibuga cya ya seminari yarotaga kwigamo, nyuma akayirereramo, abariho ahererwa inkoni yo kwiragira nk'umushumba yireberera ataretse umuryango mugari w'abakristo ba Kabgayi. Abari bahari twarabyiyumviye, ubufatanye no kugendera hamwe niwo mwihariko uzamuranga mu gukenura ubushyo yaragijwe. Ntacyo bikubwiye kubona uyu munsi ya nyenyeri yavukiye Cyanza mu myaka 56 ishize, uyu munsi yaboneshereje Kabuga. Wowe nanjye duhari, wumvise uko inyenyeri igira itariki y'amavuko, ikavuka, ikabyiruka, igakura. Gushimiye ko wari ukurikiye iki kiganiro Ikabuga mu munsi mukuru wa Fadramon Kabuga TSS. Nge nari Rituguye neza Marie Claire ku bwa Smart TV na Smart Radio. Nukomeza gukurikira gahunda z'uyu munsi uraza kugubwa neza. Waruzi ko ikiganiro cya Smart Radio